Girl in particular. Come on, mic up in my ears. Hey, hey, it's only everybody. Making this cheese, can I be this easy? There must be a catch. Yeah, I'm spinning and making it back. Hey, so maybe it's balancing that. I used to have checks. Thanks so much. Yeah. Oh, my sex element, say yeah, yeah. Yeah, yeah. On va. In how get you the show? In guinea party. Yeah. It's a Davis D. Yeah. Nasty C. What you say? Up with the weights, I work. Down with the pack, I work. Ariko agataho narinzanye n'icyana ariko bakinyamburiye hano ruguru mwana. Aba bakobwa mwabaye mute. Abakobwa tubiyamo. Oh, nzanye icyana arantsubiza itike yanjye ariko. Eh, nzanye icyana. Ngo ni icyaha. Bakinyamburiye hano ruguru mwana. Nubwambuzi bushukana. Nubwambuzi bushukana. Eh, ariko rero inama natanga Leta y'u Rwanda batubabare ntibakajye bahanisha abantu igifungo. Niba umuntu agukoreye ikintu nawe umwishyu. Usubira mu ishuri utuye umukobwa. Niba umuntu akuvunye akaboko nawe bamuzane nawe umuvune. Niba umuntu akujyaniye icyana. Indirimbo ya Bull Dogg se. Hari indirimbo ajya aririmba. Ngo nyibagiwe se. Buretse indirimbo ajya aririmba. Agamba nabibonye. Buretse ndayikubwira. Nise nka yindi ngo harakaniga nziga fite reference tukaza dukomeza ni ikaze gutemo ni hari indirimbo nkunda cyane ategereje samuniga z'mutubari ntibatinya kwambarana bagatukanya ku myanya y'ibanga y'abanyina bakayamira macupa bakayaminina yo turi kumwe na Pirate umunyarwenya ugezweho dogiteri mwarimu wa Fande cyizigenza Pirate umeze ute ndaho ndashima imana kabisa urakomeye mwana wacu ndakomeye impamo y'imana ariko uraryoshya wa mugabo ndaryoshye wa kigabo aho sha uziko buryo bavuga ngo imbuto zerera igihe natangiye kubona amafaranga naje no muntu uza no muri no mu gitaramo cya Devisity Shine Boy kabisa ukubona ko ibintu ari ubutamu kabisa ni umunyarwenya wa mbere mbonye ahangaha muri Shine Fest gitaramo cya Devisid hajemo ba Nestis Devisid kuri wowe wakuze umufana cyangwa se wamumenye ryari ambo Devisid ntabwo namumenye kera cyane kuko nawe ntabwo ari izina ryamenyekanye kuva kera cyane hari imyaka yageze arazamuka cyane cyane namumenye cyane muri Covid asohora za ndirimbo ngo dede ziriya za dede mikoro cyane cyane mikoro niho natangiye kumumenya agenda azamuka ngira ngo urabizi guhera muri Covid kuzamura yajya azamuka cyane kabisa cyane cyane mikoro mikoro yarabikoze ntangiye kukubona inde njyewe mikoro shabipo naganda nayifite so ni igitaramo kirimo abantu benshi batandukanye harimo Bull Dogg harimo Nelly Ngabo harimo Nestisi Nestisi usanzwe umuzi urabona pure muri Afurika y'epfo ok nari nsanzwe umuzi kabisa tumaze kubona mu bahanzi uwitwa Bruce Melody yarabikoze uwitwa Platini yarabikoze Devisid yarabikoze kwizihiza imyaka icumi ubona no mu banyarwenya bizageramo ambo mu banyarwenya naho bizageramo kandi bitangira gake gake ntago ikigihe ntago dufite abanyarwenya bakora stand up comedy bamaze imyaka icumi babikora ariko bagenda bizihiza bitewe n'igihe bamaze reba nk'ubu ngubu dufite za one man show zigiye kuba z'abanyarwenya bo muri Genesis uwitwa Clement Nyirigito afite one man show izazenguruka mu ntara uwitwa Muhinde nawe afite one man show urukumva ko abanyarwenya nabo icyo gihe kizagera bari kuruko bari kubikora ku rwego rwabo bitewe n'igihe bamaze ariko n'igihe kizagera bagiye bizihiza n'imyaka icumi kabisa nakubeshye na bose wawe na munyanga farime isidore yicaye nkano gutyo ugenda gutyo ndaza kumukwepa kuko ambonye yanyica namubeshye ngo ndi Uganda nubona mbonye ahanga yahise aranyica akubonye ahangaha kandi aziguriye Uganda ni namubeshye ariko namubwira ko nje na gataro ejo bundi naganiriye n'abantu
baba fande barambira ngo nuhura nura mwana kuko nabatwabuye badufana zo mbarize ngo turi adutenda kora na creativity uyikuraye ambo akenshi na kenshi ngiye yo maze guhaga nibwo ntekereza neza ubwo rero ncunga maze kurya nkagamaze ko gupoleza gahunga maze gukubita kahunga kanje rwose nibishyimbo ahita ndyama nkatekereza by the way nyine uratekereza ukavuga uti reka ndebe ikintu cyakurura abantu cyantandukanya nabandi ngiye nkakora ikintu cyatuma abafana baba interested kabisa nizo nubwo buryo nyine nkoresha kabisa abusa waje wari urahaze ngiye se ambo nariye ntago naza hano iyo nariye mba nkeneye kuruhuka ntago naza hano nari akenshi iyo twaje mu bitaramo nk'ibi ngibi usanga abantu bavuga ati hari nk'aba baje gushaka abakobwa rwaje gushyigikira mugenzi we hari n'abaje kwirebera Nestisi umuntu w'ingenzi kuri wowe ukuyemo Davisdi muri iki gitaramo wakuzanye ninde afafu musaza Bulldogue byihorere ntandirimbo yuzi ninde se pira ntayo Bulldogue se ntayo rwaze nazize ndabetinze mbwira imwe indirimbo ya Bulldogue se hari indirimbo ajya aririmba ngo ajya aririmba ngo konyibagiwe se ehe buretse indirimbo ajya aririmba aga banabibonye buretse ndayikubwira bise nka yindi ngo harakaniga nziga fite tugahita dukomeza n'iyi ukaze gutemo n'iyi hari indirimbo nkunda cyane ategereje Samuniga z mutubari ntibatinya kwambarana bagatukanya ku myanya y'ibanga y'abanyina bakayamira macupa bakayaminina yo yo ariko agataho narinzanye n'icyana mwana urabizi ibitabo nk'ibi ngibi narinzanye n'icyana ako bakinyamburiye hano ruguru mwana aba bakobwa mwabaye mute abakobwa tubiyamo wo nzanye icyana aransubiza itike yanjye ariko nzanye icyana ngo ni icya bakinyamburiye hano ruguru mwana n'ubwambuzi bushukana ariko rero inama natanga leta y'u Rwanda batubabare ntibakajye bahanisha abantu igifungo niba umuntu agukoreye ikintu nawe umwishyure usubira mu ishuri utuye umukobwa niba umuntu akuvunye akaboko nawe bamuzane nawe umuvune niba umuntu akujyaniye icyana nawe nanjye bampa icyana cye nanjye nkijyane ikibazo se akwambuye icyana afite iki ambo nyine bacumuga ni ngukurusha inyama gutwara imbwa natware ntare ako anga ndi kubona ibyana reka caka ikindi nifunga oya we iwacu ni Musanze mbabarira aho ntangira bizi kare ho mu rugo niho mu rugo kabisa wowe ni mukino iki nta bafaranga yo guhonga abakobwa je ni nyarubande hepfu age wacu ari mukino iki uzaba uzaperereza iwacu se iwacu nahantu bita mu muko suhazi se mu muko utarajyanya kinama urenze ku kabaya hepfo urenze nyamagumba ku kabaya mu muko hepfo naho ngaho niho mu rugo mana sibwo uzuko ngiye mu rugo ari kuri basumba hepfo nya kinama kuri basumba urenze muri nkotsi neza nkotsi azi kuri basumba ari ku kagari neza neza hapa byihorere hano hacaga mvuye kurangura ibisheke twaba urwaho gwa muri nuza muri vunga oya Mukinware mukinware urenze mukamara. Sha urahazi pe. Urenze mukamara mukinware. Ndashaka kuvuga iki ngiki? Iyo ubonye uje buno navuga ko muri Genesis ko twaramenyereye barusine haza muhinde haza umushumba. By now tukavuga ko ari uri kugasongero no muri comment cyake kujya ubibona. Biguhize imbaraga butwireze imbaraga ibonye nka pirate uje bitewe na creativity tugiye tujya kuri urwego. Ambo bintera imbaraga zo gukomeza gukora kuko nyine babingaragariza ko ibyo ndi gukora abantu bari kubishima kandi bakabyakira neza bintera pressure nkavuga nti se niba narakoze neza ubushize ni iki nakora kugira ngo n'ubutankure neza kurushaho nibyo ngibyo kabisa kuki muvuga kuri muyoboke na baba kenshi muyoboke se kari cuti yacu ntayo n'ikibazo babinamuteye zikagengira ubwoba bari umusaza se umusa ikibi ni ukuvuga ibindi ni ukurengera umusaza ntari bipe yeje abugira abanyamusanze badukuri cyangadare abanyamusanze reka mbarabure dore abahungu b'iwabo dore bari hano abanyamusanze reka tubabwire niba udukurikira uwo muntu w'umusanze waracitwa bwira swa guha umunani ugurisha uzi kigali natwe tuyirimo turi gupanga gutaha sinkushuke abivura gateke njya kureba rizajya guperforminga ni frate mutoto wa hometown MSA boy MSA stand up
Nasty, Nasty C, Nengabo, Platini, Bulls. We have a party tonight. Let me say yeah, yeah.